Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyine basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Turi ku cyumweru ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu muri 2026. Ndabasuje ngiye kongera kubabwira igitabo nasomye. Iki gitabo nasomye ni igitabo cyitwa ngo Rwanda et Génocide en question. Ni igitabo cy'umugabo witwa Bernard Lougan. Bernard Lougan ni professeur muri Université ya Lyon mu Bufaransa, akaba yigisha ibyerekeye amateka. Ariko mu myaka ya za 70 yigeze no kwigisha mu Rwanda muri University Butare. Ni umuhanga cyane. Ntabwo ari cyambere yanditse ku Rwanda ko iki gitabo yacyanditse mu 2014. Urumva rero ko kimaze imyaka 12. Ariko mbere yaho yaranditse ikindi cyitwa ikingiki Rwanda contre enquête sur le génocide. Nukuvuga ko uyu mugabo ya genocide yakorewe Abatutsi yayizeho by'intangarugero. Iki gitabo cyo yacyanditse mu 2007. Nukuvuga ko hagati y'ibi bitabo bibiri harimo imyaka 7 ibitandukanije. Uyu mugabo impamvu iki kibazo yakizeho ugasanga kandi agicukumbura ku buryo abandi bantu batabikoze, nuko we yagiye mu manza za Rusha zose, inyinshi bagiye bamwitabaza nk'umuntu expert, nukuvuga umuntu w'impuguke wajyaga gusobanura urukiko uko abona ibintu byabaye mu Rwanda. Iyo bivuga rero ni ibintu yabayemo. Reka mbabwire mu magambo make iki gitabo kugira ngo muzi ko iteka iyo bitabo bivuga, ndavuga nti namwe no kugira ngo muzajye kurira mu isomere, kuko nzi ko mubankurikira benshi harimo abantu bakunda gusoma kandi bakunda amateka. Reka mbabwire igika kiri muri ibi bitabo, kiri muri iki gitabo. Murasanga ko iki gitabo umuntu wese ushaka yagisoma. Igika cya mbere, chapitre ya mbere, yitwa ngo Comment l'histoire officielle du génocide fut-elle écrite. Kuvuga ati amateka ya genocide bayanditse bate. Igika cya kabiri, le génocide du Rwanda était-il programmé? Ese genocide yo mu Rwanda yarateguwe. Igika cya gatatu aravuga ngo qui assassina le président Habyarimana le 6 avril 1994. Ninde wishe président Habyarimana ku itariki 6 z'ukwezi kwa kane mu 1994. Igika cya kane aravuga ngo le génocide fut-il une conséquence de la démocratisation et des accords d'Arusha. Abadeze genocide yatewe nuko bari bavuze ngo bagiye gushyiramo demokarasi mu Rwanda cyangwa se amasezerano ya Arusha. Igika cya gatanu aravuga ngo qui était les Hutu modérés. Bari bitaga les Hutu modérés. Sumuntu yabita nayewe n'ukuntu uzayimenya izina rya Hutu modérés azambwire mu Kinyarwanda n'abahutu bakazuyaze niki. Ndibo babwira ukuntu wabisobanura. Hanyuma igika cya gatandatu aravuga ngo pourquoi le président Habyarimana fut-il diabolisé. Kuki Habyarimana usanga baramuhinduye ibyamvagara bamushyiraho ibintu bitari byo, bamugira nkaho mbese yari umuntu mubi cyane. Hanyuma igika cya karindwi aravuga ati les militaires hutus ont-ils fait un coup d'état dans la nuit du 6 au 7 avril 1994. Aravuga ati se abasirikare b'abahutu bashatse gukora coup d'état mu ijoro ryo wa gatandatu rishyira wa karindwi mu kwezi kwa kane 1994. Igika cya munani aravuga ngo le général Dallaire fut-il dépassé par les événements ou avait-il décidé de faire gagner Paul Kagame. Aravuga ati se mu Rwanda ko hari Dallaire, umuntu yavuga ko byamunaniye cyangwa nuko yashatse kureka Paul Kagame kugira ngo afate ubutegetsi. Hanyuma igika cya 9 aravuga ati la France a-t-elle une responsabilité dans le génocide. Ese Ubufaransa bufite uruhare muri génocide. Igika cya 10 aravuga ngo le TPR a-t-il rendu une justice au profit des vainqueurs. Aravuga ati se urukiko rwa Arusha rwaciye imanza rukurikije abatsinze. Muri ibyo bika byose ntabwo nabisoma ngo birangize cyangwa ngo bibasobanurire. Ni igitabo gifite amapage hafi 278. Ngiye kubagunyuramo mu magambo makeya kugira ngo mbese mbahwe akantu kagasomborotse muzajye kwisomera namwe, kuko nkuko nababwiye
ubu ngubu ibintu bya murandasi byarateye abantu ntibagisoma ariko ubwenge bwinshi buba mu bitabo nk'uko nababwiye. Reka turebe nk'iki gika aho avuga ngo le génocide du Rwanda était-il programmé, ese jenoside yo mu Rwanda yarateguwe. Ahangaha iyo abivuga aravuga ati amateka banditse azwi cyane bavuga ko jenoside yateguwe. Ibyo ngibyo aravuga ati ibyo ngibyo babivuga bavuga ko hari LTLM yashinzwe, bakavuga ko Bagosora yari cerveau du génocide, ni ukuvuga izingiro rya jenoside, bakavuga bati ikindi cyerekana ko byateguwe nuko hari akazu karimo zigira nyirazo, akongera akavuga ati cya kane nuko bavuga ko hari ubwumvikane bwo kugira ngo abasirikare bakora agacoko kugira ngo habe jenoside. Muri ibi byose ndagira ngo ntinde ku kantu gatoya, ni ahangaha avuga nko ku bintu byo gutegura jenoside. Hari ahantu avuga ati reka mbasomere ikintu umuntu witwa Bernard Ruga, ntabwo Bernard Ruga, ati reka mbasomere bambe mbabwire ibyo umuntu witwa André Gishawa. André Gishawa nawe ni umuprofesseur w'umufaransa wigisha hariya muri za université z'i Paris. Iyo avuga kuri ibi ngibi bya jenoside yateguwe, aravuga ati reka mbabwire ibintu mwumve ukuntu ari igitangaza. Aravuga ati uyu mugabo witwa Gishawa yakoze akazi gakomeye cyane, aragenda muri Butare aracukumbura yanditse urutabo rw'umutumba urunguru rwitwa Rwanda de la guerre au génocide, hanyuma akavuga ngo ni les politiques criminelles au Rwanda 1990-1994. N'urutabo runini cyane rwo ni umutumba rufite amapaji hafi magana atandatu na makumyabiri, ni kinini rero. Ahangaha aravuga ati kugira ngo mbereke ko iyo jenoside itateguwe, ati reka mbabwire ibyo umuntu witwa André Gishawa yanditse. Nawe avugamo ibindi byinshi ariko ndagira ngo mbasomera ku kantu gatoya kugira ngo mwumve. Aravuga ati un génocide non programmé, l'exemple de la préfecture de Butare. Arandika ngo expert de l'accusation André Gishawa a particulièrement travaillé sur la préfecture de Butare. Aravuga ati André Gishawa nawe bamufashe nk'impuguke kugira ngo ajye gusobanura urukiko, ariko atanzwe na procureur, no kuvuga atanzwe n'abashinjacyaha. Aravuga ngo de ses recherches il a tiré un gros livre bien documenté dans lequel rien n'est ignoré des faits, mécanisme enchaînement ayant conduit au génocide dans cette préfecture du Rwanda. Ngo sa lecture est éclairante. Aravuga ati André Gishawa ntacyo yasize inyuma, ati yaragiye yandika urutabo rw'umutumba nyine urunguru naberetse, ati nta kintu yasize impande kugira ngo yerekane ibyabaye nuko byari bishodekanye, kugira ngo mbese yerekane nyine ko habayemo ikintu cyo kubitegura. Arakomeza akavuga ati en 1994 la préfecture de Butare abritait le quart de toute la population tutsi du Rwanda, avec des densités pouvant atteindre jusqu'à 40% de la population totale dans certains secteurs communaux. Avuga ati muri 1994 Butare niyo yari irimo abatutsi benshi bashobora no kugera kuri 40% mu bantu bari batuye muri Butare. Ati muri za secteurs zimwe bagera kuri 40%. Akavuga ati si un plan génocidaire prémédité et planifié d'élimination de Tutsi avait existé, ati yo haba gahunda yatekerejwe yo kugira ngo barimbura abatutsi, il est évident qu'une attention particulière aurait été portée à cette préfecture où une structure spécialement organisée aurait nécessairement dû être créée. Avuga ati niba koko abantu bari bateguye kwica abatutsi, bari guhera muri Butare akaba ariho bashyira ikintu cya organisation, no kuvuga ikintu gitegura kwica abatutsi, niho cyari kugira imbata kubera ko ariho hari abatutsi benshi. Akavuga ati or ati nyamara André Gishawa nommé en évidence ni une telle organisation. Avuga ati nyamara André Gishawa mu gitabo cye kandi yakoze ubushakashatsi bwimbitse, nta iyo organisation icyo kintu cyo gutegura ntacyo yabonye, ngo ni l'ébauche du moindre plan génocidaire ayant pu y exister avant le 6 avril 1994. Kavuga ati nta n'ikindi kintu yigeze abona cyateguraga iyo jenoside
mbere y'itariki 6 z'ukwa kane 1994 ngo Saussure conduit à parler d'une préparation boutarienne. Ni ukuvuga rero ko yageze akavuga ati se ko ntacyo mbonye ndavuga ngo iki, ngo yaravuze ati ibi bintu ngezeho mbyise préparation boutarienne. Ni ukuvuga kuba muri Butare nta cyateguwe kirimo, ntacyo yabonye muri ruriya rutabo rwo mu page 600 ntacyo yigeze abona. André Gishobora avuga ati ibyo ngibyo yabyanditse ati mu gitabo cye cyo mu 2005. Iyo avuga ngo préparation boutarienne, ati kuvuga ko i Butare nta cyateguwe, ngo c'est un euphémisme signifiant en clair qu'il n'y eut pas préméditation génocidaire en préfecture de Butare. Ati nukuvuga rero ne euphémisme, nukuvuga ati yarabyoroheje, ataho kugira ngo avuge ngo nta préparation yabayeho, yabyise impréparation. Nko kuvuga ati nta préparation yabayeho, ati yarabyoroheje, mbese urumva aho kugira ngo hakanatsembe ngo yabyise impréparation, kuba batarashoboye kwitegura. Gishawa nako Bernard Rougon arakomeza akavuga ati est-ce qu'il n'y eut pas préméditation à cette échelle territoriale, niba muri iyo Butare hatarabayemo ikintu cyo gutegura génocide, c'est parce que il n'y a ni pas davantage au niveau national. Ati nuko no mu gihugu hose ntayahabaye. Nabwiye ko we aravuga ati niba kuko Butare rero yarimo abatutsi benshi niho hari kuba icyo kintu urwego rutegura iyo génocide niho rwari kuba rufite abantu imbata yabo. Akavuga ati ariko ati à elle seule birahagije byonyine, l'évidence de l'impréparation boutarienne réduit donc à néant la thèse de l'accusation et l'histoire officielle. Avuga ati kuba André Gishobora akoze ubushakashatsi akagera kuri iriya impréparation, kuvuga ko nta bintu abonye byateguwe, biragenda rero bigaca amazi biriya procureur wa urukiko rwa Arusha yavuga ko habaye itegurwa rya génocide. Mwabyumvise, ako ni kamwe mbasomeye kuri biriya avuga bya préparation, ariko avuga mu byinshi. Mubwiye ko avuga kuri biriya byaba gusura, akavuga ku byande, akavuga ku byande, mbese ntaho asigaza ibintu byose yagiye abicukumbura nk'umuntu w'umuprofesseur kandi wagiye ukora inyandiko zo guha urukiko rwa Arusha, urumva ko ntaho yagize. Noneho aravuga ati reka noneho mbabwire icyo bita la notion de Hutu modéré. Iyi Hutu modéré nayo mu Kinyarwanda ko umuntu yayita Hutu modéré, n'abahutu badafite amashagaga hari. Ngira ngo nabwe ni abanyumva muzambwire Hutu modéré umuntu yabivuga ngo kimwe Kinyarwanda. Yaranditse ngo la notion de Hutu modéré c'était supercherie. Ati ibyo bintu byo kuvuga ko abahutu bari nk'akazu yaze, ati ni ibintu bya supercherie, ni ibintu byo kuri manganya. Ibi ngibi ngiye kubasomera Gishawa nako le professeur Bernard Rougon avuga ko yabikuye mu gitabo cya Serge de Sauter. Serge de Sauter ni umupadiri nawe wakoze inyandiko nyinshi za Arusha. Yanditse nawe igitabo muzashaka cyitwa Rwanda procès, le procès du FPR, mise au point historique. Kuvuga ati Rwanda, urukiko rwa FPR, turebe mu mateka ibyari byo. André de Sauter, Serge de Sauter aracyariho, abahariya mu bice bya Anvers, n'umupadiri w'umusaza ariko aracyariho, nawe yabaye mu Rwanda igihe kirekire. Serge de Sauter yanditse ngo iki, yasobanura ibyo bintu bya Hutu modéré, aravuga ngo le FPR voulait monopoliser un génocide. Avuga ati FPR yashakaga kugira génocide ngo igire yayo. Or les morts Hutus ne peuvent être occultés. Avuga ati ariko yavuga yagira abahutu bapfuye nta wabarenzaho amaso, nta wabibagirwa. Ngo pour cela on a inventé de toutes pièces la formule les Tutsi et les Hutu modérés. Mujye mwumva ko mu banyamakuru benshi ngo abatutsi ngo n'abahutu ngo batavugaga rumwe n'ubutegetsi manza, ariko babivuga. Aravuga rero de Sauter aravuga ati bagishizemo ako kanyuzo ngo mais qui sont ces Hutu modérés. Avuga ati abo Hutu modérés n'abaki, abo Hutu bakazuyaze n'abaki, n'abahe bahutu. Ngo sont-ils ceux qui avaient choisi de collaborer avec le FPR. Atese n'abahutu bari baremeye gufatanya na FPR. Et les centaines de milliers de Hutus massacrés dans les collines et les villes par le FPR qu'ont-ils à voir avec cette notion de Hutu modéré?
avuga ati ese abahutu FPR yishe mu misozi hariya bahuriye he n'abari abahutu bakazuyaza était-il des hutu modérément hutu ou pas vraiment hutu avuga ati ese bari abahutu b'igice cyangwa n'abahutu batari abahutu abahutu modéré nyine nawe byaramuyobeye hanyuma akavuga ngo et les autres seraient-ils de véritables hutu donc des génocidaires avuga ati ako kanyuzo murumva kashaka kuganisha abo basigaye batari abahutu modéré ni ukuvuga ko bagara aba génocidaires nicyo yibaza ariko nicyo bashaka kugira urebye ngo si a-t-on diabolisé tout un peuple avuga ati ni ukuvuga ko rubanda isi rubanda rw'abahutu barugize ruharwa à l'exception de quelques rares hutu modéré avuga ati ni ukuvuga ko abahutu baciyemo kabiri bamwe baravuga bati ni abamodéré abandi ni ba ruharwa urumva icyo bashakagaho ni ya principe ya FPR yo kuvuga ngo kubacamo kabiri kugira ngo umenye ubone uko bategeka diviser pour régner ni principe y'abaromani ya kera nyine guca abantu mu kabiri hanyuma ukabona uko bategeka hari ikindi gika nababwiye ahavuga ati kuki Habyarimana bamugize umuntu wa ruharwa ugasanga bashaka kuvuga ko byose ari we biturukaho nababwiye ko ari igika cya gatandatu icyo ngicyo nacyo ndagira ngo nkigarukaho gatoya atangira avuga ati umugabo witwa George Martre wari ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda yaranditse ati bakoze une campagne de diffamation internationale tellement performante qu'elle en fut oubliée l'utilité de rechercher les preuves sur lesquelles elle s'appuie avuga ati Habyarimana baramubeshyeye baramusebya mu mahanga mu ruhando mpuzamahanga ati ku buryo bagiye no kureba ibimenyetso by'impamvu bamusebya kuko ibintu bamuvuzeho byose byabaga ari ukubeshya aravuga ati mwa bantu mwati ikintu cya mbere barese Habyarimana ati nuko bavuga ngo c'est un président accusé de bloquer le processus d'Arusha avuga ati Habyarimana bamureze ko adashaka amasezerano yarusha avuga ati ariko abantu bibagirwa vuba ati Habyarimana ngiye kubaha ingero nkeya zerekana ko ahubwo ari we wari umuperezida ushaka amahoro mu Rwanda yaravuze ati reka mbahe ikintu gitoya ati mu kwezi kwa gatandatu mu 1991 il fut adopté une nouvelle constitution ouvrant la voie au multipartisme yagize ati aravuga tumva ngewe constitution muyihindure muvuge ko tugiye gushyira amashyaka menshi aho ni mu kwa gatandatu 91 arongera akavuga ati mu kwezi kwa kane muri 1992 il permet la création d'un gouvernement d'union nationale avuga ati yarakomeje mu kwa kane 92 ashyiraho guverinoma ihuriwemo n'amashyaka menshi hanyuma ndetse amashyaka atavuga rumwe nawe abona umwanya wa minisitiri w'intebe no gutegeka inzego z'ubutasi ahangaha murabyibuka hagiye Usengiyaremye aba minisitiri w'intebe hajyaho na Augustin Iyamuremye ategeka inzego z'ubutasi ejo bundi hari umuhungu numvaga aravuga ngo mengo nabonye ngo ibipapuro byose ngo umwari mwarabizize nose tutabisiga urumva Habyarimana yaravuze tumva ngaho namwe nimutegeke ariko ntabwo bari gutegeka ibipapuro nese bari gutegeka za archive zose bakazitwara no kuvuga rero ko niba hari na za archive FPR yafashe umuntu yabibaza ngo ngabo bafashe ubutegetsi nka renseignement ze wavuga Iyamuremye nta kuntu atari kubisiga ngo abihe FPR nose Iyamuremye FPR yafashe ubutegetsi iragenda imugira minisitiri w'ububanyi n'amahanga watekereza ko umuntu wategekaga inzego z'ubutasi agira atya abantu batsinze kandi ari umuntu yavuga ko barabanzi bagahita bavuga bati wowe uri umuntu wacu umuntu wategekaga inzego z'ubutasi yaba inshuti ya FPR ite kandi yagomba kubashakaho amakuru ni ukuvuga rero ko yazikoreraga kuko bamugize minisitiri w'ububanyi n'amahanga bamugira minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi arangije baragenda bamugira perezida wa Sena arangije bamugira iki kugeza iyo mbese urumva ko bamufashe nk'amata y'abashyitsi kugeza agiye mu zabukuru ni ukuvuga rero ko yabakoreye akazi gakomeye cyane nta n'ukuntu atari kubaha izo mpapuro zose zo muri renseignement kuko niwe bazisigiye ni ukuvuga ko bategetse renseignement niwe bazisigiye kubera ko ari wari uzifashe ariko murumva uko ibintu bigenda hanze hano ni ibintu n'igitangaza arakomeza akavuga ati Habyarimana ikindi yerekanye ko yashakaga amahoro yaravuze ati feme de juin mu kwezi kwa gatanu kurangira hatangira kwa gatandatu aravuga ati il accepta que son opposition soit rendue à Bruxelles pour rencontrer le FPR ahangaha murabyibuka ko mu kwezi kwa
kwa gatanu gushyira ukwa gatandatu amashyaka yose ataravugaga rumwe na Habyarimana yaraje ateranira hano i Buruseli na FPR basinya n'itangazo bavuga ko bafatanyije kurwanya Habyarimana. Yarabihoreye ntacyo yabatwaye n'ihiko uyu mugabo aravuga ati Habyarimana yari umunyamahoro. Hari abantu ubungubu bandika bakavuga ati ko Habyarimana icyo gihe aba yarabafunze, ariko ntabwo ariko ubu wenda abantu barabivuga, ariko Habyarimana icyo gihe ntabwo ariko yatekerezaga. Yaravuga ati aba bantu ni igihugu ni cyabo, ntabwo ari cyanjye njyenyine. Kandi kuko nibyo twese ingaruka zabaye byatugezeho twese icyarimwe, ari abo basinya na FPR ari n'abandi twese musoma dalame mugarere ubungubu turi mu gika kimwe niko umuntu yavuga. Hanyuma aravuga ati noneho kandi arongera akavuga ati ikindi cyerekana ko Habyarimana yari umunyamahoro, avuga ngo FPR nyine bamaze gusinya amasezerano y'i Buruseli yahise itera. None imaze gutera aravuga ngo malgré cette attaque le 18 août 1992 il signale le protocole relatif à l'état de droit. Avuga ati yamaze gutera haba amasezerano yarusha, habaye amasezerano yarusha Habyarimana igika cya mbere bashyizeho n'igika cyerekeranye n'igika cy'uburenganzira bw'ikiremwa muntu Habyarimana yaragisinye. Hanyuma akavuga ati il accepta enfin les accords d'Arusha qui faisaient la part belle au FPR, lequel n'avait aucune légitimité que sur des armes. Avuga ati mwibuke ko Habyarimana yagiye Arusha gusinya amasezerano y'amahoro, ati ayo masezerano y'amahoro yahaga FPR igice kinini, kuko muribuka ko bari bavuze kuvanga ingabo, ngira ngo bari bafashe 40, FPR yagomba kugiramo 40%, abasirikare bandi basigaye bo ku ngoma ya Habyarimana bakagiramo 60%, ariko muri ba ofisiye bagomba kugira 50%, igice cya kabiri, umwe agafata igice cya kabiri, agafata igice cya kabiri. Noneho FPR igategeka gendarmerie, akagira chef d'état major wa gendarmerie, les phares bakagira bategeka ingabo. Mbese bari babigabanye byose kubona FPR yari ifite ibintu byiza cyane. Ariko ahangaha naho hari ibindi bitabo bivuga nazabasomera. Abasesenguzi baravuga bati FPR yakomeje kurwana kubera iki? Kubera ko yumvaga ishaka ubutegetsi bwose, kandi noneho ejo nawe basomeye muri cya gitabo ikavuga iti nitujya mu matora ndi tuzatsinda. Yewe nibirebire reka nkomeze. Ni byinshi ibitabo bibamo ibintu byinshi. Agira aho rero akagaruka kuri ibi by'akazu, avuga ko ibyo bintu bitabayeho, ariko ndagira ngo mbashishikarize igitabo, kuko ibyo bintu byose by'akazu bya Escadron de la Mort, ibyo bitaga ngo amasasu, ngo habaye Hutu Power, bakavuga iby'interahamwe. Ari igitabo nanditse kandi nacyanditse ari uko ari abantu b'urubyiruko babimbajije, bavuga bati hari ibintu biba mu Rwanda ntitumenye ibyo ari byo, ati wazadusobanurira mu ncamake. Niko nanditse igitabo cyitwa Dictionnaire de l'histoire politique du Rwanda. Ndacyabigira, uzabishaka zambaze. Iki gitabo cyitwa Dictionnaire politique de l'histoire du Rwanda. Iki gitabo nacyanditse nshaka kugira ngo nsobanurire abatoya batabizi. Umuntu yagiye asanga ko mvugamo ibintu by'akazu, amasasu, aprosoma. Urumva ni ngenda mbitondekanya nkurikije inyuguti CDR, Hutu Power, Ibuka, Inkotanyi, Inkuba, Inyenzi, yewe nibirebire. Paul Kagame ni iki, Kamarampaka ni iki, Kanjogera yari iki, Amakuza Bernard, Matata Joseph. Nagiye nshyiramo abantu bose bashobora kuba barakoze amateka mu Rwanda, cyangwa se ikintu cyatumye haba amateka mu Rwanda, kugira ngo abato babisome. Nagiye nshyiramo Parme Hutu ni iki, yewe nibirebire nta kintu ntagezeho. Radel yari iki, LTRM yari iki, Rwigema Fred yari iki, nibirebire. Ronald yari iki. N'igitabo kirekire gifite amapaje 260. Wagishaka yazantumaho akimwoherereza, kigura 20. Ariko n'igitabo umuntu ashaka incamake, kuko nyuma ya buri gika nagiye nshyiraho n'ibitabo nagiye nsoma, kugira ngo umuntu abishatse ajye kureba ibyo ari byo. Yewe nibirebire ibintu umuntu ashaka gusoma ni byinshi ku Rwanda, ariko nzajya mbashishikariza ibitabo ko mbonye akanya, kuko
amateka yacu ubu ngubu barimo barayagoreka. Ejo numvise bariya basirikare igihe uriya first lady yari arimo akoresha inama bigamba ngo twatsinze urugamba ngo twamanutse hariya ngo tugira bagiye bica abantu bagira bate. Ntabwo rero bakwigamba ngo bahagaritse jenoside. Se mwabonye ko muri iyi minsi nabonye témoignage za Bamara ahavuga ati bariya abantu bageze aho bica abatutsi bisha abandi. Ntabwo ari Bamara gusa wabikoze. Nzabakoraho ikiganiro cyangwa nimbona akanya ejo nzagikora. Abatutsi bisha abandi. Nuko rwo FPR ni diabolique, ni kuvuga ni FPR ikozwe n'amadayimoni urebye. Kuko ngo yicaga abatutsi kugira ngo ibone urubanza. Ubu ngubu nibyirarisha. Murumva kuba abantu babisubiyemo kabiri gatatu kane ntabwo rero abo bantu bose bibeshye. Reka ndekera mbahaye umusogongero ibitabo mujye kujya kuri Amazon birahari biracyagurishwa. Umva murakoze rero ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard. Hano ubushyuhe buracyatugoye cyane. Abari ahantu hari akazu yaze rero hari amafu. Musabe ko muri ahantu heza ko mumerewe neza. Ngaho rero mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.